Yes, kanonye mbifurize igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha. Kuri twumva amasaha yo ku igicamunsi cy'umugisha. Kuri twumva amasaha ya nimugoroba biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku gicamunsi cyo ku itariki zigera ku 10 z'ukwa kane 2025 birumvikana. Bakunzi ba Duniani Kote TV, tuba tumaze rwose kwitereka ku buryo rwose tuba tumaze kwinjira mu cyitwa amakuru abakomeje kugenda aturuka mu gihugu cy'u Burundi, maze iminsi mabwira ati uwitwa General Neva ashobora kwitwa mu buryo mwese cyangwa ubundi bitewe n'ishyaka rya CNDD-FDD ubu tuvugana ryamaze guhaguruka rivuga yuko harimo ubugambanyi bukabije, kandi mu bugambanyi bukomeje kugenda bugaragara n'umukuru w'igihugu abifitemo uruhare. Ngira ngo masaha yo ku munsi w'ejo nibwo nababwiraga yuko abarimo banda kugarika, abarimo ba rebellion kuri yo bari mu kaga gakomeye, ndetse isa nabo barimo barahigwa namwe mu banyeshyaka ba CNDD-FDD kugira ngo bashyirwe ku butaka. Aba bagabo nibadakurwa ku buyobozi mu nshingano barimo muri CNDD-FDD, bamwe muri bo turaza kugenda tubona babura ubuzima bwa hato na hato. I Burundi harikangwa kudeta. Ibi byose ni ukuba ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD-FDD ryamaze kuba riryana ku rwego rwo hejuru. Icyo nababwira cyo ivumbi riraza gutumuka, by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Burundi. Ibi bintu nanjye mbyinjiramo mbisesiramo indani, kuko aka ni akadomo mahaye ngiye kuba mbyinjiramo neza 5 kuri 5. Ariko mbere na mbere turaza kwinjira mu ngingo z'ingenzi. Ubu ntabwo nari natangira amakuru deep, turaza kwinjira mu ngingo z'ingenzi, by'umwihariko dusuhuza abantu badukurikiye bari mu bice bigiye bitandukanye, by'umwihariko bari muri Coline Munanira, bari muri Coline Mujejuru, bari muri Coline Kinazi, bari muri Coline ya Tongo, bari Gitega Cibitoki, bari za Kibira, bari za Ruyigi, bari za Gasorwa, bari za Bujumbura, ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Barahari cyane kwidesha aho bari hose. Bari hano za Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari Zambia, bari Uganda, bari Tanzania, hose gatanu kuri kagenzi kako. I Burayi mu ntara gatandatu diaspora rw'atamasibi, Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari United Kingdom, bari mu Faransa ndetse no mu Bubiligi. Turabasuje ariko kandi rwose tubahaye n'ikaze hano kuri Duniani Kote TV. Birumvikana rero ibi bintu ngira ngo tujya kubyinjiramo 5 kuri kagenzi kako, by'umwihariko tugende akantu ku kandi mbabwire buryo ki igihugu cy'u Burundi ari igihugu gishobora kuza kwisanga mu kaga gakomeye. Mu munyemerere mbabwire ko uwitwa General Neva nyuma yuko ahushijwe kudeta zigera kuri 2 zari zateguwe, hari amakuru atangira arimo aragenda avugwa yuko isa ku isa ashobora kuza guterwa kudeta, ndetse akayiterwa na bamwe mu bayobozi bari muri CNDD-FDD badashaka ko uyu mugabo yongera kuyobora igihugu cy'u Burundi. Impamvu uyu mugabo badashaka yuko yongera kuyobora igihugu cy'u Burundi, bamwe bo muri CNDD-FDD bari kureba bakabona uwitwa General Neva ari gukoresha amacakubiri cyane mu gihugu cy'u Burundi, ugasanga niyo arimo arayobora. Bari kureba bagasanga uyu mugabo inzego za gisirikare yamaze kuzicamo ibice mu ishyaka, hari abamaze gucirwamo ibice. Barareba bakabona uyu mugabo ni umwe mu bagabo barimo barakunda inyungu ze bwite kuruta gukunda inyungu z'igihugu muri rusange. Ibi byose rero bikaba muri bimwe bishobora kuza gutuma uwitwa General Neva rwose abagabo bo by'umwihariko bategura kudeta, bakaba bayimutera cyangwa se mu kimwe bakaza kuba bamwikiza kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza. Ngira ngo twaza kuba tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye, icyo nta nubwo turi bukigarukeho by'umwihariko ku by'ubutegetsi bw'Igitega, ahubwo munyemere babwire yuko icyitwa amasasu menshi na n'ubu agikomeje kumvikana mu bice bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Burundi, ndetse hakaba harimo haranakekwa yuko isaha ku isaha ari igihugu gishobora kuza kwisanga mu bibazo kubera ayo masasu menshi akomeje kugenda avugira. Byaba ahitwa za Kibira, byaba ahitwa za Cibitoki, abasirikare benshi niko bahava berekeza za Uvira. Ibi byose byatangiye kugenda byibazwa, ibi byose byatangiye kugenda benshi batekereza byinshi, bavuga bati birashoboka yuko igihugu cy'u Burundi gishobora kuza kuba cyahura n'akaga gakomeye cyane ndetse n'ibibazo bikomeye cyane muri rusange. Birumvikana rero by'umwihariko tugaruka gato ahitwa Cibitoki mu kanya gato gashize, icyitwa imitaka, icyitwa kumanukira mu ndege cyari cyakamejeje ku rwego rwo hejuru, ndetse amakuru twakiraga aranemeza ko isa ku isa ibi bikorwa mu gihe biraza kuba bikomeje hashobora kuza gukomeza gupfa abantu mu buryo mwese cyangwa ubundi. Impamvu mbabwira ati hashobora kuza gupfa abantu nuko
iyi myitozo irimo irakoreshwa abana batoya batujuje imyaka by'umwihariko kugira ngo bajyanwe mu mbonerakure. Ibindi rero bikaba bikomeje kugenda bigaragarira hano nko kuba isaha ku isaha ibintu bishobora kuza guhindura isura kubera rwose ibikorwa bikomeje kugenda bihagaragara muri rusange. Tuve hano gato twinjire hano za Bujumbura. Ni Bujumbura kugeza amagingo nayo ikomeje kugenda igaragaramo umutekano muke, ndetse akaba ari umwe mu mitekano ikomeje kugenda yicwa by'umwihariko na bamwe mu basirikare bavuga ko ari abaredi tabara bashobora kuba barinjiye mu gihugu cy'u Burundi mu buryo mwese cyangwa ubundi. Amakuru mfite rero nuko hari abasirikare benshi by'umwihariko hano bakomeje kugenda bagaragara, byaba bambaye uniform zijya gusa n'iza polisi zashaje ndetse n'abatambaye uniforme by'umwihariko bafite intwaro, ndetse hato na hato bakanarasana na bamwe mu ngabo z'abarundi. Hari ariko video by'umwihariko nakoze ni mazina narayikoze ku itariki zigera kuri 7 nimba atari 8 mo gutyo. Itonde gato ngaruremo akantu gato noneho mugakurikire, ndashaka yuko hari ikintu muza gukuramo kidasanzwe. Kambanze nkabahe gato mugakurikire, ndashaka ko hari ikintu muza gukuramo kidasanzwe, ahasigaye mukomeze mugakurikire nyamuna. Ndetse zanzura yuko ikijyanye n'umwiryane ukomeje kugaragara muri CNDD FDD urangira, noneho bakongera kugendera ku murongo muzima, noneho ibintu bikagenda neza by'umwihariko hano muri iki gice cy'i Burundi. Kuko mu gihe iri shyaka riri ku butegetsi rikomaze rikaryana, haraza kubaho kubura ikintu gikomeye. Igihugu cy'u Burundi kiraza kubura byose, kuko nimba kigomba kwitona mu buryo bwo kugira ngo bakore ibishoboka byose babafashe mu bijyanye n'aya matora ateganyijwe bongere kuyobora. Ubwo navuga uwitwa General Neva agomba gucinya icyo bita inkoro kuri aba bagabo ba Reverien kuri yo, ndetse n'abagabo banda kugarika kugira ngo igihugu cy'u Burundi yongere kukiyobora mu mwaka utaha cyangwa se mu yindi myaka izaza, kuko gifite amatora y'abadepite mu mwaka w'2025 kikagira amatora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2027. Birumvikana yuko rero bari bukenere izo mbaraga mu rwego rwo kugira ngo making sure neza ko ibintu bimeze neza hano mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo rwose baraza gukenera izi mbaraga. Ubwo rero abagabo barimo ba Reverien kuri yo kuri kote yabo hari nk'umuvandimwe wambaje ati birashoboka yuko bashobora kuba bagira ngo babafashe mu bijyanye no kongera kuyobora igihugu cy'u Burundi. Noneho nibamara kubafasha aba nabo nibamara kubona icyitwa ubuyobozi bahite basa nkaho bigaritse n'ubundi abagabo ba General Neva, n'ubundi uko kubakuraho guhite kugaragara. Birashoboka yuko bashobora kubakuraho mbere bagahita banabazimiza, cyangwa se bagategereza bakabanza bakatorwa, bakongera gutorerwa uwitwa Evariste Ndayishimiye akongera gutorerwa kuyobora igihugu cy'u Burundi mu yindi manda, byarangira bagahita beguza abo bagabo. Nicyo kintu kirimo kiragenda kigaragara, kuko barimo barareba bakavuga bati nidukora ikosa tukeguza aba bagabo mu buryo budasobanutse biraza kuba ikibazo gikomeye cyane. Impamvu biraza kuba ikibazo gikomeye cyane, dufite abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'i Burundi benshi batanga ingero. Harimo Agatoni Rwasa, harimo aba bagabo bantuza aba bagabo ba Bunyoni n'abandi benshi bagiye batandukanye. Hari imitwe ya za Red Tabara baravuga bati noneho nituramuka turekuye, noneho abangaba bo muri CNDD FDD baraza kujya kungana babandi imbaraga. nibamara kunga imbaraga noneho ubutegetsi buriho urumva buraza kuba butakaje nka 30%, harabaza kuba hasigaye 70, nigenda igahura na 50 iri hanze biraza kuba 80. noneho ubutegetsi buriho baraba baburusha 10 mu matora ateganyijwe y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2027. bya bibanza byose bari barafashe, kuko nabo baraza kuba bafite imbaraga nabo babifate, ahasigaye habeho guhangana. Kandi uwitwa Evariste Ndayishimiye bigendanye n'ukuntu abaturage mu gihugu cy'u Burundi banavuga bati igitoro
kitongera kuboneka, ntabwo tuzakongera kugutora. Bavuga bati inzara imeze nabi, ibi byose niwe wabiteje, wafunze imipaka y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi, twari tubanye neza, ari ibihugu byagendaniraga. Ubwo baravuga bati birashoboka yuko ahangaha dushobora guhita duhura n'ibibazo bikomeye cyane, ugasanga ibintu birazambye. Birumvikana, ni ibintu byumvikana, buri umwe wese rwose ashobora kugira gute akumva. Yenda gato reka tuve kuri ino ngingo, ngira ngo nahuze mbabwira ati amakuru yo ni menshi, by'umwihariko tugiye kuvuga ibya CNDD bwakira bugaca, dore yuko n'inama zikomeje kugenda ziba, ari inama zirimo ziraba by'umwihariko ariko ntizigire icyo zitanga. Ni inama zirimo ziraba ariko ntizigire icyo zitanga, ugasanga ni inama ziba ariko ntizigire ikintu na kimwe rwose zerekana cyangwa se zitanga muri rusange. Kuko nimba ukoze inama ikarinda irangira, icyo wari ugendere cyangwa se icyo washaka kuvugaho kitagezweho, icyo gihe rwose tayari mwa bantu b'Imana mwe uba wamaze gushya, wamaze gushya rwose mu buryo mwese cyangwa ubundi. Imyitozo rero irakomeje, by'umwihariko za Kiwira. Imyitozo irakomeje aho ngaho rwose, sinzi imbunda abantu bagiye mu gisirikare bajya batubwira, sinzi imbunda barimo barakoresha ngo ni izihe, ariko urumva yuko yenda ndumva hasa nk'aho harimo za mashini gani. Gusa icyitwa imyitozo rwose irakomeje, yo ikomeje kugenda ifata indi ntera. Aha ni Cibitoke, aha ni Cibitoke, aha ni Cibitoke. Aha ni Cibitoke. Birumvikana yuko rero ngira ngo igihugu cy'u Burundi nubwo kiri mu bibazo, kikaba kiri mu bintu byinshi cyane kizikuramo binakigoye, ni nako icyitwa imyiteguro idasanzwe ikomeje. Imyiteguro idasanzwe ikomeje kugeza amagingo atari hasobanuka ikintu gishobora rwose kuba kirimo kiratera ibi. Ariko akantu nanone ngomba kubabwira mbere yo kwinjira muri ibi bintu by'umwihariko by'imiripuko, ariko gato reka tubanze wenda turebere hamwe ano makuru. Ni amakuru nayo arimo agenda angeraho ubu tuvugana, arimo aturuka hitwa za Kiwira. Imyitozo yabaye ku munsi w'ejo muri iri joro ryakeye ryo ku itariki 9. Ubwo imyitozo yo yari yabaye ku itariki 8. Babyutse basanga abasirikare 4 bari bakoraga imyitozo bapfuye. Kugeza amagingane bari bamenya nimba ari munaniro cyangwa se araba babishe, ariko iperereza riracyakorwa kugira ngo bamenye ese bishwe n'abandi. Birumvikana yuko rero mu gihugu rwose cy'u Burundi ho rwose ibintu bikomeje kuba bibi cyane muri rusange. Cyitwa ivumbi rwose iracyatumuka. Witwa Neva aracyakomeje kubabazwa n'ingabo ze. Ubwo kugeza amagingo aya ntibari bamenya ese ibi byakozwe nande n'ibyihishe inyuma. Birumvikana yuko rero nacyo ari ikibazo gikomeye cyane. Andi makuru atariho ivumbi, nk'ubu munyemeri mbabwire yuko ahitwa Bujumbura muri ijoro ryakeye nabwo babantu bambaye imyenda ijya gusa nk'iya polisi bongeye kuhagaragara. Biri gukekwa ko ari Red Tabara cyangwa se
abasirikare ba M23 bashobora kuba barinjiye mu gihugu cy'u Burundi nk'uko bivugwa ko mu minsi ishize ku kibuga cy'indege hari uwahafatiwe. Birumvikana igihugu cy'u Burundi kugeza amagingo ya ngira ngo niyo mpamvu izi nama zirimo zirabaho, niyo mpamvu bari gukora ibishoboka byose kugira ngo ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD-FDD ritongera kuba rwose ryagira gutya rikabura abantu nk'aba b'ingenzi bafite ubwoba yuko muri uku kubara kwabo bashobora kunga imbaraga na bamwe mu barwanya ubutegetsi bw'u Burundi, bikaba ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu rero ibi byose ndimo ndababwira bikomeje kugenda bibaho, ugasanga imyiteguro idasanzwe hagati ku mpande zombi, bafite ubwoba baravuga bati M23 aha muri Uvira ntago ari kure, ufite guhagarara Uvira ukarasa Bujumbura, none mu gihe M23 iraza kuba irimo iyikontorora yose, bari ku gice cy'Kongo, turi ku gice cy'i Burundi, biraza kugenda bite? Ibyo byose rero ugasanga ni bimwe mu bikomeje kugenda bituma n'ubundi ibintu bikomeza guhindura isura, kuko mujye mwibuka neza ko iki gice iyi Sud Kivu irimo Red Tabara, igihugu cy'u Burundi cyatanze umugabo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kirirwa kirasana na M23 gute mu rwego rwo guca imbaraga iki gihugu cy'u Burundi bo batashobora guha Red Tabara umwanya bakavuga ati namwe mwigaragaze mutahi wanyu, dore twebwe turi iwacu twamaze kuhafata, muve muri Sud Kivu namwe mujyi wanyu mu gihugu cy'u Burundi. Ibi ni ibintu biba bishoboka cyane. Niyo mpamvu rero uwitwa General Neva byaba basirikare arimo aradiployinga, byaba igikoresho arimo aradiployinga, arwana n'ikintu gikomeye cyane cyo kuba adashobora gutakaza iyo Uvira. Bisa nk'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyo cyamaze no guharira abarundi Uvira, kababwira ati namwe muyikontorore, ati muyikontorore, kuko M23 niramutse ifashe Uvira, usibye kuba dufite ibibazo bikomeye twe hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, namwe muraza kuba mufite ibibazo bikomeye, muraza kwatakwa. Birumvikana rero aho ngaho nawe ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo utaza kwatakwa, kuko udacunze izamu ryawe rwose wahasigara. Nkomeza nibwira abanyarwanda ati twibuke twiyubaka kuko rwose ni ingenzi. Hano mu Rwanda turi kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi.